Wakwicara ndabizi. No. Bimeze neza. Tumeze neza, ahubwo mwebwe ntabwo twabamenye, muragenzwa n'iki? Ariko kwigirana nta kibazo kirimo, ariko nandimo ntambuka avuga ati wa musisita wase yaba ariyo. None se ubu nzi gute? Sinzi mubo ngenda mbona aribwo. Ah, nyine muri sisi nayibuka. Ubwo se waba witwa nde? Abanyeshuri bose abenshi mfite nimero zabo, wowe sinzi ngo bake. Nyine muri groupe nyine yacu banyitaga Samu, banyitaga Samweli. Urabyibuka? Sinkwibuka. Byari bimeze neza. Sha, twari tumeze neza, ahubwo wowe wakanyibwiye nkumva ko basi wenda naba nkuzi. Ibuka cyagiye nyine twahuraga tuganira nyine, tukajya n'ahandi dutembeye nyine, ngaza kukugura n'akantu. Ntabwo uri mubyibuka neza? Njyewe wayobye, wapi wapi. Jesus is Lord. Nyine ariko nyine urabizi neza abahungu b'iki gihe. Abahungu b'iki gihe, ahubwo ako kantu nkaka baza mubaze neza, abahungu b'iki gihe mwaragiza mukaza gutereta mwitwaje. Twariganye njyewe icyo kigo. Ubundi reka nze mubaze, icyo kigo wavugaga ubundi nuko nari nacitse ngo nkorere menye ahantu duhurira. Ubundi icyo kigo sinigeze nyigaho mu buzima bwanjye. Basi rero reka basi twibwirane bisanzwe uze kumenya. Aho ntareba. Icyo nitwa Samuel nyine. Kandi nitwa Samuel. Urumva ariko. Ni igiki kibagenza nyine? Ngewe nshaka kumenya. Nyine nakuza kugusura. Uransura sinkuzi. Kureba hano iwanyu ngo ndebe uko umeze nyine. Ubwo se umuntu mubi. None se basi wenda reka nze, reka ibyo ngibyo tubiveho, basi wenda waba waramboneye. Hmm? Nyine ni byiza cyane, ndambutse aho ngaho nyine ndambuka nza kubona winjira aho ngaho, uvuga ati no sister. Genda bikakukurikira njyewe abakarani sha, nsigaye nciriritse pe. Ariko ubundi ndabona uri akana keza, nta kintu twaba. Sha, nsigaye nciriritse, abaciyeho abavuye hehe aba. Ariko paka mubwire. Aha. Kumbona nambaye icyo ariko utazi agaciro mbagaze. Reka nze mubwire rero, ubundi reka nze, ubundi ni uko utazi ubundi umuntu ugiye gutereta ukuntu agenda ameze. Wowe ndabona uzawidunda, ndabona ntazi, ndabona wifitiye confidence nkaho uje guporopoza umuntu mwari musanzwe mukundana. Ndamubwira. Aha. Nyine. Run, run. Narakubonye winjira aho ngaha, naje nk'umuntu wisanzuye. Umuntu uze mukabonana ubwa mbere, uje kumureba ari ubwa mbere, uraza warangiza mukibwirana, ariko wowe naje mbona ufite confidence nyinshi, ntazi, sinzi uwo uri we, urangije uza unyitundaho, mbona ntazi ikintu cyose najyaga kukivuga wamaze kugikora. Wowe njyewe ubu ngubu reka nze ibyo ngibyo byo twabivuyemo. Uri uwa hehe? Ukora iki? Noneho ikindi kigeretseho, urashaka iki? Ahubwo kwitandukanya n'akazi. Njyewe ubundi njyewe nitwa Keriya. Kenya. Ubundi muri karitsiye basanzwe banzi nka Mika. Kera niryo zina ryiza, ariko ndari ubwa mbere numvishe iryo zina. Ariko ubundi reka nze mbanze mubaze, ubundi mbere na mbere, ubundi ndi kumva hano ngaha hari ikintu. None se ubundi mbere na mbere waje wakabira? Reka nze nkubaze. Mani, reka nze nkubaze, uvuye muri Oporoviya, uvuye noneho wagira ngo wowe wari uvuye gukukira inka. Njya numva nk'abantu bakukira inka wowe baba bari, noneho urarengereye. Noneho ndimo ndabyumva impumuro mbi irimo irazamuka mu mazuru, ubyumva kandi aho ngaho arwaye grippe. Noneho ibaze ntarwaye grippe, noneho wahita. Nyica amazuru neza kandi mu kanya maze gukopa. Urimo uranyangiriza igihe, noneho ukanyangiriza mu rugo. Baramutse barazakumva ahantu haratuza gutya. Ni ukuri inzira yakuzanye aba ari nayo icamo igusubiza iwanyu. Ni ukuri genda ubanze wuzuze ibisabwa, nurangiza uzabone kuza kunde. Ni ukuri ngusabye imbabazi nk'umuntu uje hano bwa mbere. Babarira ugende. Ubundi sister, mwirukana koko? Babarira. Dore nyura ahangaha, dore ngaha hariya, dore umuryango nguri. Ariko ubundi sister, Zamuka, ndavuze ngo zamuka, zamuka nkubona ugenda. Mva nkubwire. Uzamuka. Sister, tuza nkubwire ikintu cyangenzaga kumwe nubyanga ubyange nigere. Ubwira iki? Egera hano ngubwire. Oya, nta kukwegera kubera ko urimo uranyica. Ni ukuri babariye ukagenda koko. No kuvuga kwawe dore birimo bingeza ahangaha. Ase genda, ndi kukubwira ati genda. Twajya iyo utekereje uratoreka. Genda ngo nkubone uzamuka. Amara ducira wagira ngo bagicometse insinga mu matwi. Zamuka nkubona tugenda. Urareba, urareba iki wawe? Zamuka, zamuka, genda, genda, genda. Hasigaye hanuka kandi mu kanya nari ushobora kuvana ibyo bikandagizo byawe aho ngaho. Yewe. Arawumpamije nkizi ngegera koko. Abakara ibiki hakurya no Yesu we, reka waragowe we Mana. Sunga ubu koko wabona koko iriya mbwa yinjira hano ngaha mu rugo koko si? Seko muri arakayabaye. Shamba bari ubu ngubu sinzi ingegera nimba ari iki kiyirereje muri aya masaha. Oh, ako ndirirwa nimba ndawushyira hehe Mana yanjye? Ndetse byagenze bite ko utari kumbwira nkambona, ahubwo uri muri foto? Mbona ingegera yiturutse ruguru iriya, wagira ngo noneho wagira ngo bari bayicometse ikindo mu matwi aho ngiye kumva ingegera nimba ngo yarije mu Ingegera se nayo gute mwaka no masaha? Ahaha, nimba ari igiti cyayinerere. Ahubwo se wowe ntabwo urimo urumva impumuro mbi hano? Ndi kuyumva ariko ntabwo nzi ibyo ari byo. Bigenze bite se? Mbonye imbwa y'umuhungu rero, mbona itambitse ikirenge, dore yambaye ibikweto, noneho irangije iramanuka ngo nimba bayita Samweli nyakuwe. Noneho ndangije mbona araje aransubije, ahubwo intoki zanjye Wazikozemo se? Yankoze. Kereka Mana nyagasani. Noneho ngiye kubona mbona araje yicaye ahangaha. Mu kwicara ahangaha ndangije ngo sister, ngo ibiki n'ibiki. Yesu, wajyaga iyo atekereje aratonekara. Kuri njyewe ngubu imbwa ibiki ibisambo, Mana yanjye we. Uretse gato, umutsima wa Nagasani sanyuze he? Mbonye azamuka, ahubwo habuze gato ari kumusanga ahangaha. Arazamutse? Mbonye azamuka hano ruguru. Reka njye kumuraba. Uretse gato, uraje wumve ibyanjye nawe, uraje wumve. Nari Kumureba, uraje wumve ibyanjye. Nari nge iyo Yesu we, njye uyu mwaka ndawirirwa.